Ibibazo by'abajura bitwikira ijoro bakambura abaturage n'imodoka bigaragara ahantu haterera cyane ku muhanda wa Kigali Huye cyane ugiye kugeraho bita mu Nkoto na Rugobagoba mu Karere ka Kamonyi no kukivamo mu Karere ka Muhanga. Aha nta matara ku mihanda ahari bikaba biteza ibibazo binyuranye abakoresha uyu muhanda. Iyo nta matara ari ku muhanda ngo habone ibisambo biritsimba munsi y'umuhanda byabona nk'umuntu agenda avugira nko kuri telefone bikaza bikabimushikuza bikaba birirutse kuko abatabona. Narambuwe imodoka yose bayikuramo ibintu barabijyana kandi baranankubita. Urumva bankubitiye hariya ku rwibutso rwa Kamonyi hariya hasi ibintu nari mpakiye byose bayikuramo babitwara. Nge nta n'ukwezi gushize bantangiriye hano hari saa mbiri zuzuye ngo nari mfite udukoresho nk'uw'i Kigali. Ubwo rero n'ubundi nirukanse ndi kuza hano ku muhano ngo ndebe abantu twambukana. Ubwo rero mitangwa muri cya kintuza kirimo kubera ko ntamenyera umuhanda w'inaha mitankomereka. Natwe dufite amatara yo ku muhanda twaba dufite umutekano kuko n'umuntu wese yakubona ugenda kandi akabona ko wahohoterwa mu muhanda akaba yagutabara. Ese nk'aha hantu mu mwijima yagutabara aturutse hehe? Byadufasha kugira ngo tujye tugenda ahantu habona. Nta mpungenge dufite kuko ahantu habona haba hafite sekirite kurenza hatabona. Umuyobozi w'ishami rishinzwe ingufu muri Minisiteri y'Ibikorwa Remezo Robert Nyamvumba avuga ko ingengo y'imari yo gushyira amatara kuri iyi mihanda yamaze kuboneka imirimo ikaba igiye gutangira. Imihanda yose iteganijwe yose izakorwa. Ubu aho byari bigeze ikigo cya Rwanda Energy Group nicyo gifite inshingano zo gukorana na ba rwiyemezamirimo kugira ngo ibyo bishoboke. Muri uyu mwaka twatangiye mu kwa karindwi tufite icyizere ko ibyinshi bazabona bikorwa muri uyu mwaka ndetse n'ukurikiye kugira ngo ahantu hose amatara yo ku muhanda ataragera aduhuza n'ibindi bihugu mu by'ukuri amatara yo ku muhanda aba agaragara murika ndetse anafasha abakoresha umuhanda mu kudufasha kwirindira umutekano ndetse no gutuma ibikorwa by'ubucuruzi birushaho gukorwa mu buryo bikorwa amasaha menshi. Indi mihanda yagaragaragaho ibibazo by'ubujura ni nko kwa Kigali Rubavu. Gusa kuri ubu bamwe mu batuye mu mirenge ya Kanyinya na Shyorongi ikora kuri uyu muhanda bakaba bishimira ko kuva bashyirwa amatara ku birometero bigera ku 125 byagabanyije ikibazo cy'ubwambuzi. Bakundaga nyine kwambura abantu baje nko gucuruza hano Nyabugogo bakambura abantu babatse imitwaro yabo bakaba bahanura batyaba n'amashitingi y'imodoka bagategera hepfo iyo ngiyo aho bita muri Rutava Izuba naho ngaho ruguru iyo ngiyo bahananura n'ibirayi. Ubu ngubu mbona ari umutekano rwose turabyishimira n'amatara yagerageje byibuza kugira umutekano duhereze. Indi mihanda ihuza u Rwanda n'ibindi bihugu duhana imbibi ifite uburebure bwa kilometero 632 niyo biteganyijwe ko izashyirwaho amatara. Minisiteri y'Ibikorwa Remezo ikavuga ko mu mezi abiri ari imbere imirimo yo kuyashyiraho izaba yatangiye. Rutare Leonard, mu mujyi wa Kigali.